mujyi wa Kigali ndetse no mu bice binyuranye hagenda hashyirwa ibibumbano byakozwe n'abanyabugeni babigize umwuga usanga bihindura isura yaho biri. Mutoni Betty na Nepo birabone ni bagenzi bacu basuye umwe mu babikora witwa Habimana Venuste umaze gukora ibisaga 60 biri mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Reka turebe uko byifashe. Mu mujyi wa Kigali hagenda hashyirwa ibibumbano bitandukanye byiganjemo ibivuga ku mateka, ubukerarugendo, imibereho y'Abanyarwanda n'ibindi. Habimana Venuste w'imyaka 36 y'amavuko n'umwe mu banyabugeni babigize umwuga bakoze ibibumbano biri mu bice binyuranye agaragaza uko yatangiye uyu mwuga. Nkiri mutoya ntaratangira ishuri nimvagamo gushushanya, ntangira ishuri mu wa mbere nkumva ubugeni ndabukunda, amasomo nkayakunda ariko nkumva ubugeni bundimo buranyiregeta. Kugeza ubwo nageze mu wa gatandatu numva byarakuze noneho nkajya nkora ishusho nkumva nanjye ndayikunze, kuko natangiye gushushanya icyo gihe niga nko mu wa kabiri mu wa gatatu. Usibye kuba ibyo akora bifitiye igihugu akamaro ndetse bigashimwa n'abantu baba babisura n'ababireba, avuga ko ibyo byose bimutera imbaraga zo gukomeza kubinoza. Narashatse, narubatse, ariko ikintu cya mbere ngiye kinshimisha nuko nakoze amashusho menshi mu gihugu kandi avuga umuco w'iwacu abantu babona bakishimira, nkumva nicyo kintu cya mbere nkunze. Ko iyo umuntu anyuze nko ku kintu nakoze akavuga ngo kira kintu ni cyiza, akabona ubusobanuro bwacyo, akabona ubusobanuro buvugitse bufite ikintu kizima, njye biranyubaka bituma noneho nkomeza kurushaho nkakora ibirenzeho. Habimana kandi akomeza avuga ko nubwo hari ibitekerezo biza bitewe n'ibyo areba cyangwa yumvise, ahanini ibihangano bye abishingira ku bitekerezo akura mu bantu bakuze bo mu myaka yo hambere. Iyo nganiriye n'umusaza cyangwa umukecuru akambwira wenda nk'umuco, akambwira imigenzo, akambwira ibintu mbese umuco nyarwanda muri rusange, mpita ngira ibitekerezo byo kugira icyo nakora kigaragarira abantu ku buryo kibona akabonamo wa muco n'ubundi. Kuko njye nirefera ku bantu bakuze cyane, ariko nanone nkabisanisha n'ubuzima tubamo, nkabisanisha n'isi tugezemo muri rusange, ariko noneho nibagiwe kera uko byari bimeze kugira ngo noneho iyo ambwiye nk'icyo kiganiro cya kera kugira ngo umwana w'ubu nabona nk'ikintu igihangano kivuze cya kiganiro twagiranye tuvuge nk'umuco wa kera azavuga ati kumbe ni gutya byari bimeze. Habimana agiye akora ibibumbano byinshi bitandukanye hirya no hino mu gihugu, nk'ikibumbano cy'ingagi gipima hafi tone 5 kigaragara mu masangano y'inzira ya Kicukiro Sonatibe. Akaba avuga ko ibi byose kubigeraho bimusaba kugira umwete mu byo akora kandi yemeza ko hari icyo byamugejejeho. Donc nk'iyo nk'ishusho ishobora kuntwara iminsi 3 cyangwa 4 ko yarangiye neza. Ubu nayitangiye umunsi kuwa mbere, nayitangiye kuwa gatanu. Uyu munsi nshaka kuyisoza nkayirangiza yose. Numva maze kugeraho mu mutungo ni ubutaka, nibwo numva mfite umutungo. Ariko akenshi nk'ikintu kinshimisha mu mutungo cyane ukomeye ni ukuba abantu babona ibintu nakoze, ubundi niho umutungo mfite. Donc imihigo kandi irakomeje kuri Habimana ufite inzozi zo kuzakora ikibumbano mu Rwanda kiri ku rwego mpuzamahanga, kizaba kireshya na metero ziri hagati ya 30 na 50 z'uburebure. Kuko nkunda cyane ibintu by'ubukerarugendo, kuko nifuza kuzaba kuzibona nakoze nk'ishusho ndende ivuga ubutwari bw'u Rwanda, ivuga ubudahangarwa bw'u Rwanda, mbese imbaraga zarwo aho rwavuye naho rugeze, ariko nkabyerekana mu ishusho nini cyane ku buryo yaba ifitemo nka mize, ifite ivuga amateka yacu, irimo ahantu ushobora kwicara ukanywera akantu, ahantu ushobora kwicara mbese ukaba watekereza, ariko ari ishusho ku buryo yinjiramo. Ishusho ikaba nk'ariya mashusho yo hanze, ariko mba nifuza ko nazakora irenzeho ku buryo iyo azabipima wenda nka 30 cyangwa 50 gutyo mu buryo hejuru. Nubwo akora uko ashoboye agakora ibibumbano byiza kandi binogeye ijisho, haracyari imbogamizi zituma ibyo yifuza gukora atabigeraho neza. Bo ahantu nkorera
ari igihambano hato mbo ibikoresho bimwe hari igihe mbishaka nkabibura kuko biba bisaba kugira ngo mbivane hanze mbo noneho kugira ngo nterure cya kintu ngezaho kigomba kuba kiri ku mutekano nabyo ni ibintu bikimbere imbogamizi kuko mba nshaka kugira ngo nkore ibintu bikeye ariko nanone ibikoresho bimwe nkabibura wenda nk'ama ponceuse akora nkibuye andi maguje y'amabuye mbese byinshi yabinsaba kujya kubigura hanze kandi ugasanga birahenze. Habimana Venuste yifuza ko yazoroherezwa kubona bimwe mu bikoresho yifashisha mu bugeni bwe. Biba bisaba kugira ngo bashyiremo wenda nk'inkunga niko navuga kugira ngo bize kuko nk'umuntu ku giti cye ntabwo wakwibondera nk'igikoresho cya miliyoni ijana ntibyashoboka. Ariko mbo nka leta wenda igize nk'ikintu ashyiramo ibikoresho wenda bikaboneka gusa nayo hari inyungu yabona byabonetse hari inyungu yabona kuko hari benshi twakwigisha hari byinshi twakora tukayatwereza hanze hari byinshi twaje dukora twereka abantu bakabisura bagatanga nk'ayo madevize ariko urumva imbogamizi zibane n'ibyo bikoresho nyine. Uyu munyabugeni amaze gukora ibibumbano biri hagati ya 40 biri hirya no hino mu gihugu n'ibigera kuri 20 biri hanze y'u Rwanda. Ibibumbano akora ashobora kubigurisha hagati y'ibihumbi 100 na miliyoni 20 mu mafaranga y'u Rwanda. Mutoni Betty, i Kigali.